murakoze cyane ntekereza yuko mbere na mbere twari twihaye inshingano zo kuvuga yuko tugomba kuguma mu cyiciro cya mbere ndebe aho ngaho navuga yuko umuhigo twarawesheje ikindi twumva ko tugomba kujya mu makipe agaragaza yuko hatana competition ntekereza ko nabyo ku rugero runaka ikipe yarije bwa mbere mu cyiciro cya mbere twabigeze ko nabwo nta kipe numva mu buzima bwayo yaba yaradutsinze ibitego birenze ibiri nabwo bigoranye ntekereza yuko kuri ibyo ngibyo nabyo kugaragaza guhatana no kuzana icyo twakwita innovation haba mu bucuruzi ndetse no guha umwanya abakinnyi bakiri bato tuzamura impano zabyo nabyo twarabikoze kubwiye mpamvu rero ndatekereza yuko urugendo rwacu mu mwaka wa mbere mu cyiciro cya mbere navuga yuko ku kigero wenda cya 70% ibyo twifuzaga ya mbere cyatugoye muri Premier Division harimo na kuba turi bashya hakabamo na effectif kuko icyambere deuxième division yatinze kurangiza gukina bituma tuza ku isoko dusanga abakinnyi beza barabatwaye nuvuga ngo twebwe navuga ko sinavuga ko abakinnyi twangiyemo barabakinnyi babi ariko ntago barabakinnyi wenda bari ku rwego twashoboraga kuba twabona iyo tubagerera mbere ibyo nabyo byaduteye imbogamizi biba ngombwa yuko abakinnyi nyabo tugenderaho ari abakinnyi twari dufite muri deuxième division nshimira cyane kukazi bakoze ariko kuri côté experience byanze bikunze urebye n'uburyo twagiye dutsindwa ni marque d'experience twabaga dufite competition iri hejuru ukajya kubona mu minota ya nyuma ibintu bidasobanuka ngo ikipe irakwishyuye ibintu nk'ibyo ngibyo ibyo byose rero ntekereza ko ari ibintu byatugoye ariko turashimira Imana twashoboye kubyitwara neza gasoje abantu bareho kire kuyibona nkaho ari ikipe yifuza guteza imbere competition tuza muri football ngira mu kintu cy'ambere twavuze tumaze kuzamuka twavuze ko tuje we have come to scale up the height of competition kuko biragaragara ko competition nta yari hari byo ni mushaka mu bivuge cyangwa mu bihakane twongereye competition kuko niba bumva dukina ukumva ikipe imwe igiyirira abafana bamwe bakarira competition bitangiriye aho ngaho sibyo natwe wenda tukarira ukwacu that is the competition rero gahunda dufite noneho ni ukugira sustainability muri iyo competition iyo tuvuze sustainability bivuze finance ni gute ikipe ishobora kugira freedom mu bijyanye n'ubukungu bwayo ntabwo ari ikintu wakuba ku munsi umwe ni ikintu ugomba kubaka it is a gradual process ni ikintu ugomba kubaka umunsi ku munsi uyu munsi nibyo ikipe irabaho kubera hari abikoze mufuka kubera ko abantu baje ku muryango bakishyura ariko none mu gihe twaba turi muri covid umupira udakinwa cyangwa dukina wiko ikipe byanze bikunze yahura na kaga ni ugushaka icyo twakwita passive income ziturutse muri passive investment zishobora gutunga iyo kipe muri abo bantu rero icyo ni igice kimwe binyuze muri business of course partners and partnership and the ABC of which we are working at ibyo turimo tugerageza ubu ngubu ariko nanone harimo n'icyo twakwita the public involvement involvement ya public byaza bikunze ni key kuko nizo investment twakora za ekipe bizaba ari product zizakonsomwa na public icyo ndashaka kubona cyumve neza icyo tuvuga kiri ni iki nk'ubu ngubu turavuga tuti dufite code wowe bisaba kuba ntabwo ari ngombwa ko waba uri umufana wa gasogi no bisaba ko ukunda umupira w'amaguru erega nk'ubu ikibazo kimwe uzi ko harimo abantu badakunda umupira w'amaguru baje mu mupira kubera gasogi absolutely cyane cyane abantu b'igitsina gore yes nk'umuntu umupira warabaye nk'umuntu w'umupira w'abagabo n'abagore bake nka babibi ariko now ubu ngubu ndababwiza ukuri beza mi ubu hari abantu benshi ba mama beza cyane bakunda umupira w'amaguru kubera gasoje niyo mpamvu twavuze tuti reka dushyireho code n'undi ari wese ukunda umupira w'amaguru not necessary gasoje ukunda umupira w'amaguru akaba akunda competition akaba yifuza ko impinduka zahinduka akaba byanaryoha twararyohe tubonye igikombe atara kugitwaye munabigarukeho niyo yatumye aya makipe yose yongera agura abakinnyi baheze yes mubyibuke hazatura kuzizana b'abagore n'abandi batandukanye
byaryoha gute mubonye igikombe gasoje igiteruye utekereza ko Apeli yasinzira utekereza ko Resport yasinzira utekereza ko Polisi yasinzira utekereza ko Yechovu yasinzira niyo mpamvu rero yonyine mukwiriye gushyigikira gasoji kuyishyigikira mezami kuyishyigikira noneho mukareba umupira w'u Rwanda ukuntu uhinduka abavuga abantu ntetse cyangwa igikombe cya Afrika n'iki si tuzakijyamo ubwo rero urakanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 00 55 67 akego wemeze asigaye ushyiremo uburyo dushyigikiyemo n'urangiza ushyiremo umubare wawe w'ibanga tureta tubibona kandi tunagushimire ariko harimo ikintu buriye reka mbabwira abantu bakwiye gutandukanya ibintu ari ibyo ngibyo n'abafana twamamaza tubahamagara kuza ku kibuga byaba ari ukubasabiriza mumbwire supermarket igurisha umunezero hano muri iki gihugu byaba bitwaye iki tuvuze ngo muze dufatanye muri ibi twishime icyo twebwe ishingano dufite ni ukwishima nta n'ikindi ni ugutuma abantu bishima niba ushaka ibyishimo bigiremo uruhare kandi cya kabiri hari uwo tuzashyiramo umugozi natabikora mumbwire ko hari tuzajya kureka no ahubwo abo bantu ni aba contre sexe batazi n'ibyo barimo ahubwo rimwe rimwe nta n'ubwo banasobanukiwe ubu se mutekereza yuko kimbabaza kubaza kw'amatsiko ubundi ikipe mu Rwanda idafashwa n'abaturage ni iyihe muri zose hagira uvuga muri mwe bo mumbaze no please feel free ubwo uyu mufana aje ku kibuga bivuze iki aba yaje kwishyigikira ibyo bintu ntabwo mubyumva that is a physical participation twebwe icyo dukora muri gasoji ni kirebo mbere na mbere tukeneye kujya ku mutima mu bwonko no mu mufuka it is trinity let me repeat that tukeneye kujya ku mutima mu bwonko no mu mufuka ku mutima tudosha kuba tutarimo tukwa kujya mu bwonko no mu mufuka please you are most welcome ibyo turabyumvikana hanyuma ari icyo kintu rwose nta n'umuntu ukwiriye ahubwo byaratinze bitabaye ntabwo ikipe izahagarara kuko na n'ubu turiho dufite uburyo bwinshi ni nayo mpamvu iki gikorwa kiratuma buri muntu wese aba homme intègre ku rwego rwe twa dufite aba homme intègre bo bari separe bafite uburyo babikoramo ariko n'aba ngaba nibazo why not ubu nkawe ukanza akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 00 55 67 wakega ukemeza ugashyiramo icyo ushyiramo byakubuza kuba umufana w'ibifana twebwe ntabwo dutegeka umuntu nta n'ubwo dusuzuma umuntu kubera icyo yatanze icyangombwa ni umutima ubikoze ariko murumva tutandukanye n'abandi icyo duha agaciro nakubwiye ko tujya umuntu ku mutima mu mutwe no mu mufuka umufuka se unashyize ko ari uwanyu kuko nibikujya ku mutima bizabwira ubwonko icyo ugomba kutugenera mu mufuka wawe uko wakwemerera ubikora uko turuko pa ushatse bashyiraho miliyari ninde wagufunga no one guys get serious mwabavandimwe mbere na mbere tubanze turwanye iki cyorezo cya COVID-19 kuko ni tutubaha amabwiriza bizatugora kugira ngo tujye tugire uburenganzira twari dusanzwe dufite uburyo twabagaho busubira uko bwari busanzwe rero tubanze twubahe amabwiriza byose byo dusabwa n'impuguke na Minisiteri y'ubuzima tubyubahe ariko nitumara gutsinda iki cyorezo cyo gatsindwa ndababwiza ukuri ko gasogi ibintu izakorera abantu hano muzumirwa bamwe abantu bazatangira kugenda bivugisha mu mihanda abandi bavugirize ngiye nkunda challenge by the way na competition niba ushaka ko dukora cyane dutunga gatoki uzabona uko dukora kuko icya mbere nta na kimwe mu buzima nigeze nkora ngo abantu bareke kugita intege gikorwa ariko abantu bagiye bakanura amaso bikagenda bikura babibona ibyo bintu bikunda kubi ko nkunda kubwira abantu yuko revenge success is the best revenge wowe watumane muri DSM division uvuga ko kujuna kare uzatwamanutse ubu turahari uba amagambo urayavuga utayarya no please tell me ubu noneho wowe uvuga yuko turimo kwikina tutazaza mu makipe atwara igikombe nitugitwara bizakugendekera bite
icyanshimisha ni kimwe kugira ngo mpore revenge nziza nuko natwara igikombe ukazaza commentary nge ndashaka uyu munsi kumva abanyamakuru mwese mvuga ko tazatwara igikombe mu idekarate kugira ngo nzabone bo mpa interview n'abakoraho reference bere na bende ashaka mbanze mbabwire yuko ibyo bwabyo ni mwebwe mwatumye wabitekereza gutyo abanyamakuru kuko ikintu cya mbere sinzi ukuntu ikipe ishobora guhabwa igikombe mbere yuko ikintu that is impossible twa dufite imikino twese ingana itandukanyirizo riri mu mutwe ishyaka abantu babafite n'ubushake nicyo mbona haba itandukanyirizo hari amakipe yiyakiriye yuko agomba kuza akaba nk'utugomba bakubita agakubitwa nyina gatanga amanota twe nago turi muri ubu buryo na mentality yacu nako ari kongoka imeze ntekereza yuko kugeza uno munsi dufite amahirwe angana na Rayon Sports dufite amahirwe angana na APR n'ibyo ryo yose ikibuga nicyo kizaba umucamanza kandi cyo nabonye nabonye ko abakire abanyarwanda bose bari ku rwego rumwe ibitandukanye ni motivation na mentality bwabo bafite ubwo ndatekereza ko ibi byose turi mu kubikora mu buryo buri psychological ku bakinnyi bacu natwe ubwacu n'abatoza bacu ndatekereza yuko rero byo kuvanga hari amakipe amwe sinzi wabahaye sinzi aho byanditse mu mategeko ya competition usibye wenda abantu bamwe babyemera gutyo mukagwa muri umutego namwe abanyamakuru mukabyemera iki ni igihe denounce that mu bihakane nta n'umutatwara igikombe nta uriwe keretse niwe uza muri competition bwo nje gusetsa abantu gusatu twebwe inshingano zacu ni gutwara igikombe that's why we are here turi muri premier division nk'abakandida b'igikombe ubu rero nabwiye n'abantu nimuzajya mubona ngenda nisetsa muzajya mutekereza ko ndimo gutekereza ku gikombe kiryoshye murabyumva nimuzajya mubona hari ibintu ndimo gutekereza mba ntekereza uburyo icyo gikombe tuzagiterura podium iraryoha nge nayikandageho ndayize muri deuxième division ubu ndayikeneye mu première division nkeneye kujya kuri podium mezami buri bantu bagomba kumenya uburyo bakemura ibibazo byabo kandi bakabikemura neza ikindi nshaka kugira ngo mbwire abantu ikintu nuko mu by'ukuri umupira wacu twawuhaye isura utari ufite ariko covid iraza iradufasha itwereka isura nyayo y'umupira wacu by the way covid ntabwo dusigiye ibi gusa ntekereza yuko nyuma ya covid hari ibintu byahindutse bizahinduka mu mupira byanze bikunze kuko niba utekereza yuko uzafata abakinnyi sareri uhemboka buhemba miliyoni 30 ariko nyamara ku kwezi mu kwezi ukaba winjiza 7 byanze bikunza abakinnyi uzabambura uzajya ubaha ibinusu abandi bigende gutya ikiza ni ukureba sike umupira dufite abatrete dufite bajyanye n'amikoro dufite turebe parti ya competition ariko turebe na parti ya finance ekonomi iri mu mupira irangana gute nibimara kuba byiza aho ngaho no tuzareba ibidukwiriye uyu munsi nabo nababwiye ko motivation bya tana amafaranga sinkwiriye kujya muri competition na APR mu guhemba amafaranga menshi I repeat that kuko mbere na mbere ntidufite amikoro angana aho tuvana si hamwe a finance strategies nabo ari zimwe uyu munsi nabo ndi kujya muri competition yo guhemba amafaranga menshi na Rayon Sports no kuko dufite approaches zitandukanye ariko ntabwo bivuze ko Rayon Sports izansinda no Don't at all. Ntabwo bishoboka ni ugushyiraho ibyo ayo mikoro mfite anyuza abo turi kumwe ese abo turi kumwe bo bakora iki kugira ngo amikoro yabo azamuke ubwabyo biratanga competition no kuri abo bakinnyi ubwabo so that is the bottom line ni ukugira strategic plan y'ibyo ukora si ukugenda mu Kigali kuvuga ngo turi muri competition ngo APR yaguze umuntu wenda irahemba kana akahembwa miliyoni 1,200,000 ngo natwe reka tuzane no it's not like that byose bigaragara kuri akantu ka metero 120 kuri 90 mu kibuga nushaka uhembe miliyoni ugera hariya ngo ukubite nkurishe sensitive none izo miliyoni zaba zimaze ikizi ndazihindura zero ariko si ndazifuriza umwana wanjye muri aba bakinnyi bacu kugira ngo nazamuke azifate ubuzima bwe buhinduke ni nayo mpamvu musabwa kubita ba bandi bavuga ko bahemba menshi tukabereka ko football it is beyond that